abo bagore bamaze gukora ibyo bintu bamumaze kumushyiramo supaguru, abagore bose barirukanse basiga bamugaritse mu ntebe. Ubwo tugezeyo nibwo abaganga basuzumye basanga umubyeyi yapfuye, baratubwira ati yapfuye, ibisigaye ni ibya polisi, muhamagara ubuyobozi. Mu guhamagara ubuyobozi bwaraye buje, ndi mu bantu twazengurukanye tujya gushaka abo bagore aho batuye, kubera ko nigeze kwishyuza umutekano muri Gatare. Ndagenda bamwe tubakura Sodoma babiri, uwo bita Mama Mutesi dusanga yikingiranye mu nzu, bamukuramo uwo bita Mama Sayidi dusanga yisesetse munsi y'igitanda. Twe twahungabanye, twacitse imigongo, agiye akiri mutoya, ni umubyeyi usize abana. Bana bangahe? Abana babiri. Ni umubyeyi ukiri mutoya. Ni umubyeyi bari babafite ari abakobwa babiri wabo. Yego. Ni ukuri yatubabaje cyane biteye ubwoba. Ndetse ngo bamaze gushyiramo supaguru ngo barishima baranezerwa, bageze ngo bamusiga aho ngaho aryamye, baramubwira ngo atangira kuvuga ngo ndaribwa mu nda, ngo baramubwira ngo buryamye aho ngaho. Yabanje no gutaka. Ngo buryamye aho ngaho, noneho ngo araryama, basiga yaryamye, barigendera, bagenda bacika birukanka bajya kwihisha. Bagiye bagenda umwe kuri umwe. Bajya kwihisha, bagiye kwihisha rero cyo kuza ubutegetsi bwo bwaje kuhagera. Mu kurwana nyine nyuma bamaze kubakiza, sinzi imvururu nawe yajemo, sinzi ngo uwamubwiye. Bitatu nine akaba asize abana babiri ndetse n'umugabo. Tugusanze hangaha biri kuvugwa ko ku masaha y'umugoroba ku munsi w'ejo hashize ku ijoro ryakeye aribwo umumama witwa Mama Samira ku munsi w'ejo yari gusangira n'abantu, biri kuvuga ko bamushyiriyemo supaguru mu icupa rye akaza kuhata ubuzima, akaza kuhasiga ubuzima. Byagenze gute ku munsi w'ejo? Ku munsi w'ejo nyine uwo mubyeyi Mama Samira yari arimo gusangira n'abashuti be, n'inshuti ze barasanganywe mu buzima busanzwe, barimo gusangirira hariya kwa Fabrice, baragenda baranywa, baratongana, baza kwiyunga, ariko nyuma tuza kumva ngo Mama Samira ambirase yaje mpari, baramupima basanga yapfuye. Bivugwe rero ko muri icyo cyo kunywa cye basangiye kandi bamusizaho bo baragenda. Muri icyo cyo kunywa cye hari ibyo bamushyiriyemo, kuko niyo baba batari kuba hari nta n'icyo bashyizemo, akaba yari yasinze cyangwa babibona ko arwaye, bari kumusindagiza bakamugeza kwa muganga, cyangwa se yaba atanarwaye ari ugusinda gusa bakamufata bakamujyana mu rugo iwabo kuko ni hafi hano. Yego. Uragira uti bagezeho igihe bari kunywa baratongana, batonganye bapfa iki? Ni iki kintu cyabateye kugirana ayo makimbirane kugira ngo bashyamirane batongane? Ubundi kuza gutongana kwabo babanje guteranya inzoga, baterateranyije amafaranga y'inzoga, barakomaje. Yego, umwe mu bo batonganye ngo atanga 1,000 ariko inzoga ntiyayisomaho. Atayisomye harababwira ati muransubiza 1,000 cyanjye. 1,000 cyanjye nabahaye murakinsubiza. Abandi bati ntacyo tuguha, ukora icyo ushaka. Birarangira bisa nk'ibirangiye ndetse baraniyunga, barongera batangira kunywa bushyashya. Ariko nyuma urumva uyu mucuruzi Fabrice yaje kujya muri pause nka 8:08 abasigaho, kuko hirya ya hariya hari akandi kayira kinjira mwa Fabrice nyuma huriya muryango wogoshuri. Hanyuma rero abasigaho arigendera ntiyongera kubaha inzoga. Ubwo uretse izo yabasiganye, ariko izindi ngo bazikuye ahandi, baza kubeshya ko kwa Nyandwi kwa Oziyasi ariho bakuye inzoga, ariko Oziyasi nubwo bamujyanye yari yiriwe kwa muganga. Yego. Inzoga bari kunywa niza yahemo? Inzoga bari kunywa nizi z'amazi z'amarikeri. Yego. Niruhande rwe hari hateretse agacupa kirimo rikeri nkeya. Yego. Yego. None se Mama Samira ubundi yari muntu ki ahangaha muri quartier zanyu? Yarabanye gute n'abaturage cyangwa se yarabanye ate na societe muri rusange? Mama Samira muri societe bisanzwe nta kibazo yagiranaga n'abantu, nabo bagore nubwo baje kurwana yababwiraga ati ntihazagira umugore untukira mu kabari cyangwa ngo mvuge mu kabari tutari kumwe. Mama Samira nta matiku yagiraga. Mama Samira bamuhoye akagambane bari abagore. Na akagambane bamuhoye kandi babiziranyeho. Yego.
Yego. aha ngaha se muri karitsiye zanyu ibi ngibi ni ibintu bisanzwe kuba umuntu bamurogesha aya masupaguru ko usanga muri iki gihe bigezweho ni ibintu biri kuba muri izi karitsiye muri izi karitsiye zacu n'ubwa mbere twe tubibonye twumiwe twahungabanye twacitse imigongo ababyeyi kuba warebaga umuntu ako kanya mu kandi kanya ukongera kumubona yapfuye twe twahungabanye twacitse imigongo agiye akiri mutoya ni umubyeyi usize abana bangahe abana babiri ni umubyeyi ukiri mutoya ni umubyeyi bari babafite ari abakobwa babiri wabo yego ni ukuri yatubabaje cyane biteye ubwoba nk'umubyeyi se nibyo utuye ahangaha muri izi karitsiye uragira ati ibingibi nibwo ni bishyashya kwica abantu babicishije supaguru ariko se ibintu nk'ibi ngiyo bibaye muri karitsiye zanyu uratanga iyihe nama ku bantu nk'abo basanzwe bajya mu tubari cyangwa se bajya gusangira n'abantu bakisanzura njyewe inama natanga kandi nanjye nihereyeho nk'umuntu w'umubyeyi ni uko twakwirinda gukora agakipe k'abantu bagiye kunywa inzoga mu rugo tuhasize imirimo tuhasize abana tukajya kubyukira mu kabari tunywa inzoga ni ukuri ntabwo ari byiza si umuco dushaka ibyo dukora dukore tuve muri izo kipe zo kubyuka tujya gushaka inzoga aho kugira ngo dushake ibyabeshaho abana bacu tubyukire mu kabari kandi ikindi umuntu nakenera kunywa nibyo pe nibyo kunywa ariko tunywe tuyijyane mu rugo tugende tukanywe niwumva kanagufashe wiryamire nta muntu bangamiye ukuntu uri kubivuga umuntu uri ugukurikiye ashobora kumva ko inaha hashobora kuba hari amakipe y'abagore ashobora kuba adakora ugasanga bamwe na bamwe bazindukira mu kabari yego izo kipe zirahari cyane nyinshi ushobora kuva hano ukajya Nyabugogo ugacuruza ukarangiza ugasanga aho wasize wa muntu n'icupa niho akicaye ari umuntu w'umubyeyi ahubwo agataha ahura nawe ntimwasangiye akagufata akagutuka ngo nuko yasinze ngo nayinzoga yego dusoza tugana ku musozo se ni iyihe nama usoza utanga nama njyewe nasoza ntanga nasoza mbwira ababyeyi bagenzi banjye tukirinda kujya mu gakungu k'abandi bantu kuko abantu ni bagari umuntu ni mugari ushobora kumbona gutya utazi ibiri mu mutima wanjye nkabwira ababyeyi bagenzi banjye tugahugukira gukora ahubwo tukanasenga tukamenya Imana kuko ibi byose biterwa n'uko umuntu adasenga kuko wagiye gusenga ukamenya Imana ukamenya ijambo ry'Imana ntabwo wabyukira mu kabari ahubwo wajya gushaka ibibeshaho umuryango wawe inzego z'ubuyobozi ahangaha muri karitsiye zanyu sezo niba koko hari abantu benshi bagaragara ko bazindukira mu tubari badashaka gukora zibibafashaho iki abantu babyukira mu kabari badashaka gukora bahora bagirwa inama babagira inama bihagije akazi karahari ko gukora imirimo irahari ariko ukabona hari abadashaka kuyikora bigize abantu nyine bibyihebe uwo ntimuhura ngo areke kugusitaraho kandi ntaho mutahuriye mu kabari n'abayobozi bacu bahora babashishikariza gukora kuko imirimo ni myinshi irahari ahubwo baba barananiranye badashaka kujya muri ako kazi yego amareka ngushimire kandi mbabwire ngo mwihangane kandi mukomere murakoze cyane yego mama turatangira tubihanganisha kubura umwana wanyu kubura muntu ni ikintu kiba gikomeye kubura umwana wari ugufitiye umumaro mwabanaga umunsi ku wundi ni ikintu kiba gikomeye byagenze gute ku munsi w'ejo mwamenye inkuru y'urupfu rwa Rufosi na Sangahe njye nabimenye saa 11 saa 11 z'umugoroba umuntu aje kumbwira hano mu rugo ngo ngwino ujye kureba umwana wawe yego ubwo nagiye asanga byarangiye yari umwana wawe wa kangahe wa kabiri ubusanzwe wari ufite ubwo abana bangahe batatu yego ukihagera se bamwe bari kugenda bavuga bati ni inzoga nyinshi abandi bakavuga bati ni supaguri bashobora kuba bamushyiriye mu nzoga nkawe nk'umuntu wahagezeho ndetse ukanamugeraho wasanze bimeze bite
nasanze byarangiye yararyamye byarangiye mbese yapfuye. niba se wowe wigeze ugana n'abaganga bahageze bakubwiye ko icyamwishe? Abaganga bahansanze baje sinzi ukuntu bamugiye kumufata amaraso ngo barebe. Umuganga arambwira ati rero nta ubuzima bwe bwarangiye. Abaganga bahita babyihorera bahita bigendera. Yego. Aha se muri karitsiye yaratuwe abanye gute n'abandi bantu? Muri karitsiye nta kibazo yagiranaga n'abantu. Abantu bagirana umwana mwiza cyane. Ko hari abavuga ko hari abari bamufite bamwe ngo amashyari nacyo ngo gituruka kuba ngo baba bamuroze. Ibyo amashyari byose ntago mbizi, ariko nta muntu yagomeraga ngo amugire nabi ngo we bagize icyo bamutwara, wenda nta mashyari bamugiriraga. Yego. Nk'umubyeyi se uyu munsi nibyo ubuze umwana, ariko nanone urupfu rwe ruracyashidikanywaho na benshi. Nkawe n'ubuhe butabera uri gusaba inzego z'ubuyobozi? Cyerekeranye n'ikisi ubutabera ndumva ngiye baturenganura. Umva mwarenganurwa. Yego. Nk'umubyeyi se tugana no ku musozo, ni urasoza utanga iyihe nama ku bakiri bato ariko ushobora gusanga uyu munsi agiye mu kabari nk'uko umwana wawe yahaguye? Inama nabagira ni uko bakwirinda kujya mu gikundi nka kiriya cyo kujya mu kabari. Basigira irihe somo se? Basigiye isomo ntibaribonye kuri mugenzi wabo. Mama reka nkubwire ngihangane kandi ukomere, reka nganire n'abo bandi. Mama mwabyakiriye gute kumva ngo umuntu aho yarari yicaranye n'abandi bari gusangira bari gusabana mu gihe gitoya mukumva bimuviriyemo kubura ubuzima? Twebwe byadutunguye. Byadutunguye cyane, tuzi ko yari umwana mwiza usabana n'abantu bose. Yego. Ariko tukajya tukumva ngo yagiye kunywana n'abagore, abagore ntibari batatu. Ngo bajya kunywa inzoga, bigeze aho ngaho ngo bamushyiriramo supaguru ngo anyweye ngo ndetse ngo bamaze gushyiramo supaguru ngo barishima baranezerwa. Bageze aho ngaho bamusiga aho ngaho haryamye, baramubwira ngo atangira kuvuga ngo ndaribwa mu nda, ngo baramubwira ngo buryamye aho ngaho. Yabanje no gutaka. Ngo buryamye aho ngaho, noneho ngo araryama, basiga yaryamye barigendera, bagenda bacika birukanka bajya kwihisha. Bagiye bagenda umwe kuri umwe. Bajya kwihisha, bagiye kwihisha rero cyo kuza ubutegetsi bwo bwaje kuhagera. Buje kuhagera bagenda bashaka bose barabafata barabajyana. Yego. Ase muri kugira muti ni supaguru koko mwamenye niba ari byo koko ari supaguru bamwicishije cyangwa yaba ari ibindi bintu bashyizemo? Aya ni supaguru niyo yitica ku kanya ko yahise asinzira. Nyirakabari se we niba mwahageze wacuruzaga yababwiye ko inzoga banywaga ari za yahe moko? Nyirakabari se nyirakabari ngo yabanje kujya mu rugo. Yego. Bo basigara ngo basiga mu gikari. None harigendera, agarutse ngagera mu rugo, agezeyo arongera aratindaho, yabasize mu gikari banywa, agarutse ngasanga abandi bagiye, uwo araryamye ku ntebe bamusizeho yapfuye nyine. Bo bahise bagenda. Yasize abahaye inzoga aragenda. We yagiye arafunga. Abasiga inyuma ngo mu gikari. Yego. Nuko byagenze. Nkawe se nk'umubyeyi urumva n'ubundi n'uwitabye Imana nyakwigendera yari umubyeyi, ariko nk'inama utanga urakuze, ariko ugatanga inama mu bo muri mu kigero kimwe cyangwa se mu bakiri hasi yawe cyangwa se no ku mwana w'urubyiruko ariko ejo ukiri gushibuka uzazamuka, urabahiye nama kuri bamwe mu bazisanga nko mu kabari cyangwa se kuba yazicara ahandi hantu mu bantu bari gusaba? Inama nabagira ni uko bareka ziriya nzoga cyangwa bakirinda kugenda mu gikumbi cy'abantu benshi. Kuko burya igikumbi kiranashukana. Uko ugenda niko baba bagushakira
wenda urabona ko abantu b'iki gihe basigaye bagirana amashyari yego hari igihe hari icyo waba ubarusha bakavuga ati uriya muntu wazamukuraho ubwo rero nyine inama nabagira nuko bareka biriya bintu byo kugenda mu gikumbi bashaka n'izo nzoga zabo bakazinywera iwabo mu rugo. yego tugana se ku musozo hari bamwe bari kuvuga ko inzoga banywaga ngo ari inzoga abenshi cyane bakunze kwita ibyuma ngo ari nabyo bishobora kuba byamuhitanye. Ngo ibyuma nibyo banywaga. Ntabwo wigeze umenya amazina y'ibyo byuma? Akasinyanywa inzoga sinzi ubwoko bwabyo. Yego dusoza se niba murasoza murasaba ubuhe butabera inzego z'umutekano? Inzego z'umutekano nuko baturenganura muri make. Yego reka nkushimire kandi mubwire ngo mwihangane kandi mukomere. Yego mama tugusanze ahangaha watabaye ariko se wakiriye gute inkuru y'urupfu rwa Rufosina wayimenye ryari ku munsi w'ejo? Inkuru nge nayumvishe saa 12 za nimugoroba. Yego nabyumvishe numva nguye mu kantu Yego. kuko kumva umuntu akubwira ngo umuntu birarangiye utigeze ubwirwa ko umuntu arwaye Yego. kubyakira biba bigoye. Ukibimenya se wahise waje inaha byagenze gute? Oya kuko nta rindi hafi ntabwo nabonye uko mpageze mu gitondo. Yego Yego. Ese mama ni ntawe ndi kubibona urubatse muri izi karitsiye bamwe bari kuvuga ko hashobora kuba hari abagore bamwe na bamwe bafite udukundi ushobora gusanga mu gihe abagabo babo bajya gupagasa abandi ugasanga bagiye mu tubari. Ubona kuri iki gihe ari ibintu bikwiye ku mubyeyi ko yazindukira mu kabari? Oya kuhazindukira ntago bikwiye ntago ari byo ariko nanone kuba babikoze nanone ntago ari igikorwa kizima. Kuba banasabana Yego nk'abantu basanzwe bafitanye umubano nk'abanyarwanda nanone ntago bivuze kuba bazindukiyemo ariko kugirana nabi. Yego ku rundi ruhande kubyukiramo kugira ngo ugire ikintu ukora gifite umumaro sibyo ariko nanone ntago ariyo ntandaro yo kumva ko bakora ibyo. Yego ntago ari byiza n'igikorwa kigayitse cyane. Yego bamwe bari kuvuga ko ari supagoro yamwishe abandi bati ni inzoga abandi bati nibi bari kugenda babyitiranya. Nkamwe nk'abantu bo mu muryango niho koko mwamugezeho murahamya ko ari iki cyamwishe? Rero impamvu umuntu wenda bavuga ko ari supaguru nuko ari iri kuvugwa abantu bari gukoresha kandi ntago itinzamo. Naho kubanga icyuma so wenda si ubwa mbere yaba kinyweye ku buryo havuga ngo ariko abantu bakinywa ni benshi ku buryo umuntu yavuga ngo agenda avuge ko aricyo cyamwishe ndumva atari byo pe. Yego tugana ku musozo se niye namutanga ku babyeyi bagenzi babo cyangwa se ku rubyiruko muri rusange? Je nama nagira urubyiruko kandi n'abanyarwanda rusange ntago abantu twagakwiye kugirana umutima mubi ishyari kuko niba ari icyo umuntu wenda anagezeho akurusha ntago ari bubara ni Imana nawe ugomba kugira igihe cyawe Imana ikakugiraho ikugeza ugasaba Imana nayo ikagira ikiguha. Kuko n'undi kubikora ntago uri kuvuga nkaho bishoboka ko hari amashyari bari bamufitiye hari ibyo yari amaze kugeraho ariko bagenzi be basabanaga bari badafite. Nawe se umuntu yakwica atari ishyari? Ntago yakugirira nabi atari ishyari. Yego yego reka nura mu mama wondera matuganiro gake so tuyinaha batoye mama baragira bati bamwe mu basangiraga na nyakwigendera Rufosina bamaze gusa nkaho bashoje igikorwa barishima baraserebura ngo ubwo yaribwaga mu nda. Niba koko we wahageze mwasanze amerewe ute? ntabwo nahageze sinarindi hano hafi. Inaha muri karitsiye se zanyu ko biri kuvugwa ko ngo bamwe mu bagore babyukira mu tubari? Kwabyukira ariko siko bahita bapfa si ubwo umuntu yapfa. Birakwiye se ko mu muco nyarwanda umugore yabyukira mu kabari akajya kwinywera icupa umugabo yagiye gupagasa? Oya
ntabwo bikwiye. ntabwo bikwiye ariko rero none se ubwo urumva yarazindukiye mu kabari. Oya turi kuganira mu bya karitsiye hano muri rusange kuko hari amakuru ari kuvuga ko bamwe ari nabyo ngo biri kubyara intandaro nk'izi ngizi zo kuba bamwe bakica bagenzi babo, ngo hari bamwe usanga muri izi karitsiye babyukira mu tubari. Ubwo twagira ngo udusangize amakuru n'ubundi nk'umuntu utuye ahangaha muri izi karitsiye. Ntabwo matuye hano hafi. Yego mama, reka ngushimire mbabwira mwihangane. Yego mama, ngo byagenze gute ku munsi w'ejo? Umunsi w'ejo nari mvuye kuzana abana ku ishuri, ntambuka njya kwa Fabrice, ndamubwira Fabrice mpimira inusu y'isukari, numva mu gikari hari abantu bari gusakuza, ndangije ndarunguruka nsanga ni babagore, kuko bari abagore tuzi ko bananiranye mu mudugudu. Nkimara kubona aribo nasubije inyuma umugongo, ndavanga abagore batabona ko ari ngiye bakantuka bakamerera nabi. Fabrice amereza isukari ndataha. Hashize akanya umwana umwe araza aratubwira ngo nimuze mujye kureba amakuru yabereye hari, ariko Fabrice yatashye yakinze yabirukanye banze gutaha. Ngewe n'umubyeyi bita mama Clarisse tuba turagiye, twari babiri, dusangayo mama Gakecuru. Abaganga baza bahadusanga barasuzuma basanga Masamira yapfuye, ariko abagore bari bari kumwe nabo bari abagore bose hamwe 5 n'umwana w'umusore. Twebwe twari tuzi ko ari umugabo ariko tumenye ko ari umusore, basangiraga inzoga. Abo bagore bamaze gukora ibyo bintu, bamumaze kumushyiramo supaguru, abagore bose bari rukansi basiga bamugaritse mu ntebe. Ubwo tugezeyo nibwo abaganga basuzumye basanga umubyeyi yapfuye, baratubwira ati yapfuye, ibisigaye ni ibya polisi, muhamagara ubuyobozi. Mu guhamagara ubuyobozi bwaraye buje, ndi mu bantu twazengurukanye tujya gushaka abo bagore aho batuye, kubera ko nigeze kwishyuza umutekano muri Gatare. Ndagenda bamwe tubakura Sodoma 2, uwo bita Mama Mutesi dusanga yikingiranye mu nzu, bamukuramo uwo bita Mama Saidi dusanga yisesetse munsi y'igitanda, tumukuramo barabazana. Bari bihishe? Babiri bari bihishe, abandi bagiye mu kabari Sodoma hariya ku kabari kahari hirya ku mabuye. Niho babiri twabakuyeho bita Kayitesi na Mama Saniya. Ubwo ngubwo nyuma y'ibyo ngibyo byakurikiye, Fabrice nibwo yavuye mu rugo, ahageze abonye umuntu aryamye mu ntebe, ajya gushaka uwo bita Mama Saidi. Ageze kwa Mama Saidi, Mama Saidi yaramubuze. Fabrice aragaruka, nibwo guhamagara ubuyobozi, abantu turabashakisha turababona, ariko bari abagore barananiranye. Uburozi hano mu Gashekero buri kuvuza ubuhuha, nta kindi kintu bari gukoresha ni supaguru. Bari abagore bangahe? Bari abagore bose hamwe 5, nyakwigendera avuyemo ubwo hasigaye abagore 4 n'umusore umwe barimo. Ubwo bakaba batwaye uwo bita Fabrice, bagatwara na Nyandwi n'abandi bagabo 2 ntazi amazina yabo, bari bari gutanga amakuru, bakaba bajyanye. Ariko icyo ntekereza nuko Fabrice na Nyandwi nabo bagabo na ruhare babigizemo. Njyewe icyo nsaba ku ruhande rwanjye, ndasaba yuko bari ababyeyi bahanwa no guta ababyeyi bafite abagore bafite abagabo babasiga mu nzu bakarara mu mihanda bugacya, kandi basa n'abantu bananiye n'inzego z'umutekano, barimo barasebya ababyeyi muri uyu mudugudu cyangwa muri kano kagari cyangwa muri uyu murenge. Turimo turateshwa agaciro cyane na bari abagore. Rero biriya bintu ntabwo bikwiye kuba wagira ishyari mugenzi wawe kugira ngo umukure ku isuka, agomba kumwica. Icyo dusaba nuko bari abagore bahanwa by'intangarugero, kandi abagore mu hano mu Gashyekero babyukira mu tubari kuva mu gitondo. Twibaza ahantu bakura amafaranga, twebwe tutanywa inzoga twarayabuze ngo duhahire abana twabyaye. Twasaba yuko ububari butuye mu Gashyekero hose babuha amasaha yo kujya bafunguriraho. Nicyo dusaba. Ariko turasaba Fabrice na Nyandwi n'abari abagabo bagiye
batangaga amakuru barenganurwe kuko nta ruhare babigizemo ariko bari abagore bahanwe by'agaciro. Yego. uti uburozi n'ahamarozi arahari cyane. Ni iki kintu kiri gutera abantu batuye inaha muri izi karitsiye zanyu barogana? Ikintu gituye inahare kiri na hano muri karitsiye zacu gituma barogana ni buno bubari bw'akajagari. Abagore banywa inzoga babyukira mu bubari, babyukira mu bubari babona mugenzi wabo badashaka kugendana nabo bakamwikiza, kandi ntabwo bari gukoresha uburozi bundi, ni supaguru bari gukoresha kuko supaguru ngo muri iyi minsi barayirogesha, nta muntu ugira gute, nta muntu uzanzamuka ngo iyo bamuhaye supaguru. Yego. Inzego z'ubuyobozi nk'uko wambwiye ati nabayeho mu nzego z'ubuyobozi, ariko si inzego zanyu z'ubuyobozi ziri gukorana gute n'abaturage, se zibanye gute n'abaturage? Inzego zacu z'ubuyobozi nta kibazo zifite. Inzego zacu z'ubuyobozi zaratwegereye, umunsi ku munsi ziba ziri gufungisha ububari, bakababwira ngo bafungure isaha ya 11 n'ababucuruza, kuko hariho n'abayobozi baraye bitanze bigaragaza muri kiriya gikorwa. Urwego rw'akagari rwaje, seri komanda yaje, abanyerondo baje, gitifu w'akagari yaje, n'abanyerondo n'abadaso baje, twafatanyije muri icyo gikorwa. Abayobozi rwose baturi hafi n'ukuri. Yego. Tugana ku musozo, se nk'umubyeyi urasoza utanga iyi nama ku bantu usanga bagiye mu tubari bakisanzura, ariko muri izi karitsiye zanyu nk'uko uri kubivuga icyitwa supaguru ziri kuvuza ubuhuha bazirogesha abantu? Ngewe icyo mbona nkwiye gutangaho inama nuko ababyeyi tudakwiriye kujya kubyukira mu bubari ngo tujye kwicara mu bubari, ahubwo tukwiye kujya gushaka akazi tugahahira abana twabyaye. Ikindi tukagira urukundo mu babyeyi tukareka kwihishanamo. Reka nkushimire kandi mbabwira ngo mwihangane kandi mukomere. Murakoze. Yego mama, turatangira tukwihanganisha kubwo kubura umuvandimwe wawe mwavukaga mu ndimwe. Ni ibintu biba bikomeye, ariko wihangane kandi ukomere. Murakoze cyane. Nanjye amazina nitwa Nyirambashimana Francina, witabye Imana yari mukuru wanjye. Bari bahereye ari kumwe n'abandi bagore bari kunywa nyine mu kabari. Yego. Birangiye harimo bari barashwanye, yari yabahamagaye ngo azabunge. Bari barashwanye? Harimo abari barashwanye kuko bari batatu, harimo babiri bashwanye. Arangije arabahamagara ati rero nta mpamvu yo gushwana muri abantu bakuru, muze twiyunge tunywe n'akantu. Arabahamagara, ubwo baraza, ariko mukuza nyine batangiye bari kunywa, ariko bigiye gusoza nyine urumva bahise bongera bararwana, ntago bumvikanye. Bahise bongera bararwana, mu kurwana nyine nyuma bamaze kubakiza, sinzi imvururu nawe yajemo, sinzi ngo wamubwiye ngo rebe ngo kuna ngusa gutyo, ngo nawe ntago uri bubitahane, ngo uri kuratanga amaguru meza ntago uri buyatahane. Nabyo babimubwiye kuko hari umuntu nyine ubwo yarahari nawe yabivuze, bajyanye umutipe waho muri icyo gipangu. Yego. Ubwo arangije ajya kuri tuwarete azi ko ibintu byarangiye, aho akaba yarasizemo inzoga nyuma. Urumva bari bahereye kare basangira, ntago kakanya aribwo yari kuhita imufata, ahubwo inzoga ya nyuma yasize bari gusangira, niyo ya nyuma ava kuri tuwarete yahise anywa, kuko bari bahereye kare. yariza kubimwica ariko azi yamwishe kare kuko bari bahereye kare. Ahubwo ya nyuma yazanye niyo yahise inywa. Baravuga ngo baraserebura ngo mama Sami ngo yimazemo ngo tukugurire indi ngo cyangwa ngo dutahe. Barangije nyine ubwo ntibahise bagura indi, yahise afatwa mu nda atangira kwigaragura. Birangije nyine n'ubundi babonye bise birangiye ari gusaba amazi banga kuyamuha. Ngasaba umuntu aramubwira ati se bakuguriye amata ukanywa. Umuntu aramubwira wundi ngo naganywa amata, mu bo bari kumwe, abibwira ngo nyiri botike ngo naganywa amata. Muri babandi bari bicaranye. Ubwo batangiye kubona atangiye kwihindukiza biri kwanga kuri wese acukwe. Ubwo nanjye mama yamamagaye abirangiye, ariko bambwiye ntabwo birarangira neza, ariko nahageze n'ubundi byarangiye. Uragira uti yari timu yabo y'abamama, ariko baza gushwana. Ubundi cyari cyatumye baserera bwa mbere bagashwana, cyari igiki? Urumva ngo umwe yaravuze ngo yamutwariye umugabo, undi aravuga
ngo ngenga akazi kose nkora ngo nemerewe kwinjiza umugabo nshaka. yego Ubwo niho bari barahereye barwana. Ubwo mukuru wanjye nyine arabahamagara aza kubunga. yego Ubwo niko byagenze nyine. uvuze ngo ejo we yabahamagaye agira ngo abunge nk'ababyeyi anashora amafaranga ye. Ni nawe wari wabaguriye kuko n'undi muntu wundi baba bari kumwe Yego. yagiye kubikura ayandi mafaranga kugira ngo bagure iyo yindi ya nyuma iherekezwa n'iyo ngiyo yagarutse akanywa. Agiye kuyabikura ya nyuma ngo naze ngo bongere banywe iyindi. Ubwo mukuza uwo muhungu azanye amafaranga Yego. nibwo yasanze mukuru wanjye ari kwigaragura. Mm. N'ubundi nawe yahageze asanze birangiye niko guhamagara mama. yego niba wamenye amakuru neza se ubundi bari bicaye ari abantu bangahe Bari bicaye ari abagore 4 n'undi mutipe wari urimo. Kuko bose babajyanye. yego nkuko ndi kubyumva ndi kumva ko ushobora kuba ari umugambi wari wateguwe. Urumva byaye byateguwe nyine niba umuntu usarwaye kandi mwe muri kumwe nimuzane ubufasha nanavuga ati ndarwaye mu nda ngo bahita bihutira kumujyana kwa muganga buri wese agaciye urumva atari ibintu byaye byateguwe. yego nk'umuryango se uyu munsi nibyo mwabuze umuntu ariko nanone hari ubutabera mwasaba ugomba gusaba ubutabera bari abagore niba ari nabo babikoze ntago tubizi ntago twamenye umwanzuro ikibazo kirava muri polisi ntago tukizi. Ariko abaye ari nabo rwose bagomba guhanwa ntago abantu b'ababyeyi bakagombye gukuraho undi mubyeyi mugenzi wabo kandi baba bazi ko nawe ari gushaka imibereho afite n'abana ntago biba ari byiza. Reka nkushimire kandi nkubwire ngo ihangane kandi ukomere. Murakoze cyane.